yakangaka mu gihe kimibonano mpuza bitsina uba woroshye ubufite amavangingo ndetse nababa mama bagira ibibyimba muri zanya babyeyi iyi mahara ni rwose irabafasha kandi iyi mahara nureba ikoze mu bimera 16 urumva ko iri hariye fani nk'umuntu koko uri kubitwibwirira ko nawe ikoresha umva hari cyo yagufashije ku buryo ubu ngubu iyo uri nko gutera akabariro rwose uvuga uti nta nubwo ari umugabo ashobora kuvuga ati kweri ndabasuje kandi mbifuriza amahoro aho muri hose nitwa Innocent Valentin muhirwa muri ngawe witwa nde ngushimiye cyane kubukurikira Afrimax TV dufite akazi kenshi kandi gakomeye ariko turahari kugira ngo tugakore ese waruzi ko hari ijwi rihora rivugira muri wowe iryo jwi ni wowe ubwawe ribwira ntabwo rikenera ikiraro icyo ari cyo cyose ntirikenera no kunyura ku wundi muntu wari we wese ahubwo rihita rikuvugiramo iryo jwi ni naryo rikubwira ngo oya ntusohoke wambaye ubusa oya ntukore biriya ahubwo kora biriya iryo jwi turyita amazina atandukanye kandi iryo jwi iyo turyumviye akenshi rihora ritugira inama ryitwa umutima nama ese wajya uryumvira ako kari agaseke dusura abantu batandukanye uyu munsi turi kumwe n'umwari hano hari indwara zigenda zaduka hirya no hino cyane cyane zibasira abubatse ingo kenshi na kenshi nibo zikunda kugaragaramo ariko bitavuze nanone ko hari n'abandi wenda batarubaka izo ngo bashobora guhura n'uburwayi nk'ubwo bagashaka aho bivuriza abenshi bakinjira mu mavuriro atandukanye bakivuriza ahantu hatandukanye ariko ntibigire icyo bitanga Afrimax TV nyuma yo kumenya abantu hirya no hino bashobora kuba bafite ubushobozi bwo kuvura indwara zitandukanye turagenda tukabegera maze tukabaganiriza gira amahoro gira amahoro amazina yawe urakoze Valentin nitwa ni umushumba Françoise nkorana n'ikigo cya Dina Farm yego dufite inyunganira mirire zizafasha buri muntu wese uburi mutura umuntu wese utuye ku isi yego inyunganira mirire umuntu nabyumva gutyo aribaze se ni kwa kundi umwana ugeze ku mezi 6 bashobora kumuha imfashabere ese inyunganira mirire ni iki ese abazikenera ni bande yego urakoze cyane Valentin inyunganira mirire ni umuntu wese wayikenera ego tuvuze ntago ari bya biryo duhora turya tuvuge ngo amafiriti ahubwo twebwe dufite inyunganira mirire zikoze mu bimera kandi zidahirimo amaside ego nizo dufite hano nizo tugiye kureba aha kubijyanye n'indwara mbere ko tugera kuri iyi miti izivura ese mumenya mute abarwayi mu bitaho mute ese baza kubasanga aho mukorera kuko naho muraza kwatubwira cyangwa namwe mushobora gufata umwanya mukabasanga mu ngo zabo urakoze cyane mbajije ikibazo cyiza abazikeneye izi nyunganira mirire zacu si ngombwa ngo uburwayi ushobora kuzikoresha wirinda rero abatugana bashobora gukoresha amatelefone cyangwa bakadusanga aho dukorera mu mujyi Nyarugenge yego nta kibazo baza bakatugana yego iyi miti ibageraho gute kandi ikoze mu bihe bimera nkuko muvuze ngo ikoze mu bimera urakoze cyane urugero nka hano nahita nkwereka iyi chlorophyle bayita chlorophyle urabona ikoze mu mbuto no mu mboga urabizi cyane nka urabizi ko abantu basiga bavuga ngo imbuto ni izabana iyi ngi Valentin nayo wayikoresha iyi ngi uyikoresheje ifite akamaro kenshi urumva uburi imboga uriye n'imbuto icyarimo nibyo niko inyungana ya mirire zacu zikoze wayibona mu gikarito gutya yakwibaza se ni ibinini ese ni amazi ese ni amavuta urakoze cyane iyi ngiyi ni amazi ariko tuba dufite n'izi binini yingi yunywe agafuniko kayo uburi ikiro cy'imboga ese yego urabizi ko ndabizi nawe wamara icyumweru ntago warya ikiro cy'imboga
rero ahangaha iyo umwe yagafuniko kiri chupa uba umweye iki ikiro kimboga ne okay hari ukuntu kwa muganga burya iyo baguha umuti uwo muti ubufite doze kandi ubufite ikiciro cy'abantu ugenewe ugasanga wenda no muti uvura abana hasa hari umuti se uvura abantu bakuru mwebwe imiti yanyu ivura abantu bibyikiro byose yego imiti yacu ivura abantu bibyikiro byose abana abakuru yego hari ibibazo bikunda kugaragara cyane bijyanye no gutera akabariro cyane ko buriya urugo nyine ruba rugomba kubakwa yego abantu bakagiramo ibibazo bigiye bitandukanye hari imiti ishobora kubafasha ese nibi hari ibafasha mu buhe buryo nabarwayi bameze gute urakoze cyane Valentin muri no misi turanabizi icyo kibazo kiri twavuga se ku isi yose bitewe nuko nge mbona abantu turi gukora cyane tukananirwa tukihugiraho nitubone umwanya wo kugira ute wo kwita ku rugo rwacu rero abo ngabo turabafasha cyane wenda nakoreka nkifasha abagabo batabasha gutera akabariro neza nanze kwirirwa nzana farumasi yose hano ariko nabibereka nk'igisenke igisenke ishobora gufasha umugabo udatera akabariro neza araza akatugana tukamufasha ego kudatera akabariro neza mubona biterwa n'iki okay urakoze cyane kudatera akabariro hari ibintu byinshi bizaho ushobora kuba urwaye prostate ushobora kuba urwaye amibe ushobora kuba urwaye umwijima ushobora kuba warikinishije icyo ni ikibazo kinahangayikishije cyane hano ku isi abantu bari kwikinisha ugasanga bibagizeho ingaruka rero umuntu aratugana tukamufasha icyo gihe urumva izo ngaruka ibyo bimutera kudatera akabariro araza tukabanza tukagira ute tukabimuvura ubundi rero tukamufasha no kuri izo gahunda rwose urugo akarwubaka rugakomera yego nka muganga ibyo byose hari ubushakashatsi mwakoze mubona kwikinisha kw'abantu ahanini biterwa n'iki urakoze cyane ntago nakubwira ngo ni impamvu ntago nakubwira ngo nuko ngo byagenze gutya ariko urebye cyane cyane kandi biri mu rubyiruko sinza hari nimba ruko se twavuga nuko bari mu bushomeri bafata umwanya munini bihugiyeho bari kuri social media sinzi niko ngiye mbitekereza bagatekere bakareba social media bagatekereza ibindi bintu mbese mbona ngiye kuri iki gihe biterwa n'ubushomeri buba buri hanza okay umuntu wikinishije tuvuge mu gihe cy'imyaka 5 ese umuti mwamuha ushobora kumukiza mu gihe kingana iki urakoze cyane Valentin umuti dushobora kumuha ushobora kumukiza mu gihe gito cyane ukwezi kumwe biba bihagije ashobora gukira rwose burundu n'ingaruka byamugizeho turagira wa mugani ngo tukiri naho ngaho uvuge ese n'izengaruka zo kwikinisha iyo mugiye kuvura iyo ndwara ibyo byose hari uko muwamuyizi mugasuzuma umuntu n'ingaruka byamuteye muzibona turagira ngo abakurikira Afrimax TV ubasubire use nkubanyuriramo ingaruka zishobora guturuka mu kwikinisha yego urakoze cyane ingaruka ya mbere iza mu kwikinisha cyambere haje umunaniro ukabije urumva ubakoresheje imbaraga kandi ntawe muri gukorana icyo gikorwa icya kabiri hari igihe usanga igitsina cy'umugabo cyarigondetse kubera kwikinisha yego bikamugiraho ingaruka none hari n'igihe usanga asohora intanga z'amazi yego kubera kwikinisha ibyo byose rero araza tukamufasha byaba ari nayo ntandaro yo kuba nk'abubatsi ngo badashobora kuzubaka neza bitewe wenda n'izo ngaruka z'ibyo banyuzemo yego byashoboka cyane ariko wenda ntabwo twahita tuvuga ngo bose baba barikinishije nagusobanuriye ko hari ibindi bintu byinshi bishobora kubitera gutuma badatera akabariro neza yego hirya no hino ingo zirasenyuka cyane wowe nka muganga ese ubona biterwa n'iki hanyuma kandi n'iki mubikoraho kugira ngo huko izango zirike gukomeza zisenyuka yego urakoze cyane Valentin twebwe ikintu tubafasha nuko baza bakatugana kandi bakatwizera tukabafasha muri ibyo bibazo kuko tubona abaduha ubuhamya bwinshi bagiye batugana bari bafite icyo kibazo yego rwose turabafasha kugeza ubu reka wenda tujye ku ruhande rwawe nka fani
Se harabo wafashije ku buryo ubu ngubu bashobora kwicara hariya bagatanga ubuhamya bajye baza kugushimira wenda ku kazi cyangwa se n'ahandi mwahurira ni nk'abangaho maze kuvura ugereranyije igihe maze nkora aka kazi hari abantu benshi nafashije bagera nko kuri batanu bampa ubuhamya bambwira ati warakoze rwose bampa ubuhamya nange nkavuga ati ibyo turimo birakora bigatuma tudacika intege ese iyi miti mu Rwanda niho ikorerwa cyangwa ufite handi turuka iyi miti yacu ikorerwa muri Malaysia muri Malaysia niho icyicaro gikuru kiri cya Dyna Farm uwakumva imiti aho ituruka aho ikorerwa n'uburyo yifunitse ashobora gutekereza kwihenze cyane bikaba byamutera wenda ubwoba bwo kuza kubagana ibiciro byanyu ntabwo bikanganye Valentin ibiciro byacu urebye sinavuga ngo bira hanitse cyangwa se ngo biri hasi ariko burya nta kintu kiruta ubuzima icyambere twese dukora kugira tubeho kuko nibyo turya n'ubusanzwe biraduhenda n'imyambaro twambara naho tuba mbese nta kintu cyoroshye rero ntago natera abantu ubwoba ngo birahenze ngo kuburyo ataza afite ikibazo ngo atugane wa mugani haguma amagara turagira ngo utubwire wenda nkuko wabivuze uti farmasi yose ntabwo nari kuyizana ariko iyo muvura mubona nkani wacu mu Rwanda reka bariho twibanda mubona ari zihe ndwara zi abantu bakunda kuza kwivuza cyane munatubwire ko mubafasha urakoze cyane tugiye nko kubigitsina gabo abantu benshi batugana ni bira twavuze mu bijyanye n'akabariro yego nibo batugana cyane abandi bantu batugana cyane bo kugabanya ibiro yego nabo baratugana cyane n'abarwaye mbese indwara zose turazivura ariko abenshi batugana nabo ngabo ku gitsina gabo noneho ku gitsina gore abagore bafite ama infection abagore batakigira ubushake mu gihe cy'akabariro abantu bagiriweho ingaruka za onapo abo turababona cyane bese muri no misi nibo bantu turimo kwakira cyane yego hari indwara zagiye zaduka ndetse benshi bajya kwa muganga bakivuza bakabaho ndi bakabaha wenda imiti ishobora kugabanya ubukana bw'izo ndwara ese mwebwe iyi miti yanyu ivura indwara igakira burundu tuvugaho nka za diabete nk'umuvuduko w'amaraso birakira neza ya diabete yo turayivura igakira ariko nka sida hari twaguha hari izo hari imiti tuguha igabanya ubukana abasirikari bakagira imbaraga nka kanseri nayo dufite ibyo twaguha ikagabanya ubukana ariko izindi zo izisanzwe turavura malaria amibe abafite umubyibuho ukabije noneho tugaha n'abashaka kwiyongera ibiro nabo turabafasha yego aha kera tukira abana twajyaga twibwira ko muganga burya adashobora kurwara ubu twizere ko fani turi kumwe ahangaha muri ibyo birwara byose nta na kimwe afite urakoze cyane Valentin gusa nkanjye ubibamo nkoresha uburyo bwo kwirinda urugero urabizi abadamu bose wenda navuga 90% duhura n'ama infection ngewe Françoise kugira nirinde infection nkoresha iyi feminine wash Fatima ikorite iyi ngiyi ukuntu ikora urakabona ukuntu ari keza ariko aka ngaka ukuntu ugakora uragafata ukagafungura ugasuka ku kiganza ugasiga mu myanya y'ibanga mbere yo kogaho iminota itanu noneho ya minota itanu yashira ukoga amazi meza ubu ngubu ibikurinze ariko dufite n'uwabo waranduye ama infection iyamufasha gukira yego urakoze cyane njyewe ngerageza kwirinda nkakoresha amaharani mu buryo bwo guharana akanyamuneza neza ndagakoresha uri umudamu wakoresheje amaharani mu rugo iwahora yishimye aka ngaka mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina uba woroshye uba ufite amavangingo ndetse n'ababa mama bagira ibibyimba muri za nyababyeyi iyi maharani rwose irabafasha kandi iyi maharani ureba ikoze mu bimera 16 urumva ko irihariye Fani nk'umuntu koko uri kubitwibwirira ko nawe uyikoresha umva hari icyo yagufashije ku buryo ubu ngubu iyo uri nko gutera akabariro rwose uvuga uti nta nubwo ari wowe umugabo ashobora kuvuga ati kweri
Urakoze volante rwose nakitangiraho ubuhamya aka kantu rwose kameze neza nk'abantu bagize ingaruka za onapo aka kantu urabizi ko muri iki gihe twese aba mama tuba dushaka kuboneza urubyaro baranabidushishikariza aka kantu ntangaruka ushobora kugira kwa kundi ngo umutwe urandiye ngo yo ngo mukizi bakinda ngo iki ngo n'umugabo wanjye ngo narumye rwose ntanze ubuhamya kano nanjye ndagakoresha rwose yego aka rwose umva abadamu ni batugane baze bafashe kuri iyi maharani ubu mugutera akabariro ni sawa nta kibazo rwose nawe waza tukagenda tukareba nimba byacamo nge ntabwo nishoboye Funny wenda nubwo utazanye indi miti myinshi mu byukuri imiti mufite ese indwara iyo ariyo yose umuntu ashobora kuza abagana afite asaba ko mumufashaho mwiteguye kuba mwayimufasha cyane rwose twamufasha cyane nka hano tunakubwiye ko umuntu ukoresha izi products zacu atari umuntu urwaye ahubwo mu buryo bwo kwirinda urabona ko dufite na coffee nko ku muntu ushaka ikahwa twavuga ikahwa izi kahwa zifite isukari y'umwihariko izi kahwa ziba zavanywe amata abarimo abayavanywemo ibinuri izi uzinywa atari ngombwa isukari ushyira mu mazi ashyushye ukanywa ubwo wayikoresha nk'icyayi cya buri munsi uramana ntago ari ngombwa ngo uburwaye urabona ko dufite izamoko menshi nawe watugana Valentin ubundi ukagira morale namurari zamu dufite utuntu twiza gatera bwa bushyuhe bajya bavuga cyane bw'iki gihe agashyuhe karasa yamaye bagabo mufite ikibazo rwose cyo gutera akabariro dore ibisubizo ngo ibi byabonetse Fanny iyi miti yanyu ese umuntu aramutse arengeje ikigero cyagenwe gufatwa wenda ku munsi urabona kwa muganga cyangwa se kuri farumasi hari uburyo baguha imiti bakakubwira ngo mu gitondo saa sita na nimugoroba nk'umuntu wakora ikosa agasiba gufata uyu muti cyangwa se akawufata inshuro zirengeje izo yakabaye awufataho n'izihe ngaruka zishobora kubaho urakoze cyane Valentin izi nyungane ya mire nakubwiye ko nta ngaruka zigira ariko iyo tukwandikiye iyi miti tukubwira n'uburyo ugomba kuyikoresha kandi tuba tugusaba kubyubahiriza yego nk'uko kwa muganga babikubwira ukabyubahiriza yego natwe tugusaba kubyubahiriza uretse ko ntangaruka byagira ariko dusaba uwatuganye ubikoresha nk'uko twabimuhaye yego urakoze cyane aha ese iyi miti yanyu mu by'ukuri nk'umuntu aramutse yifashe akayinywa ivangavanze akarenga ku mabwiriza nk'uko mwabivuze tuvuga agafata umuti umwe wari kumufasha wenda gukira indwara yo gukinisha akavangamo n'undi muti wenda wari kumwoza cyangwa se kumukiza ibyo bibyimba byo mu nda ku bagore nk'uko wabivuze akabivangavanga mu by'ukuri ntangaruka bishobora gutera urakoze cyane Valentin twebwe yatuganye yatubwiye ikibazo afite ntabwo twamuvangavangira imiti ishobora kumutera ikibazo ahubwo tumuha imiti y'indwara afite cyangwa se icyo ashaka kwirinda yego aha mu kigo Dynafarm ese nk'umuntu ashaka wenda kuba yafatamo nawe akaba yacuruza ibi bintu bisaba iki ese ni ukuba warize ubuganga ese hari amahugurwa runaka babaha kugira ngo babandi bazaza babagana bazabe kuko bizeye ko ari muganga basanze kandi ubifiteho ubunararibonye urakoze cyane Valentin hariya hari abadogiteri babigize umwuga iwacu hano muri Dynafarm hari ababigize umwuga ariko n'abatirize ikiganga baduha amahugurwa ya buri gihe ya buri munsi yego ku buryo umuntu waza rwose yaza tugana atwizeye kandi uje uvuga ngo ushaka muganga w'indwara runaka tumukugezaho nta kibazo rwose yego
ese buri murwayi abafite uko ashobora kuza akihitiramo ati ngenda cyangwa ari docteur runaka umvura nkuko bivuze cyangwa ashobora kuza kubera ko yakubonye kuri Afrimax TV akavuga ati ndashaka ko uyu nguyu rwose ari umvura kuko niwe nabonye niwe wabidusobanuriye kwa kondi yego urakoze amahitamo y'umurwayi turayubahiriza ashobora kumbona akaza nkamwakira nta kibazo ashobora kunsaba agahura na docteur mukuru nta kibazo byose yarabyemerewe turi kugenda tugana ku musozo ndagira ngo ku ruhande rw'abagore ubabwire indwara zikunda kubataka n'uburyo bashobora kuzirinda no ku ruhande rw'abagabo ze kubigenza uko urakoze cyane Valentin wenda ndahera kuko nange ndi umudamu ndahera ku badamu ubu ngubu indwara zikunda kubataka cyane bitewe n'amaonapo turi kujya tujyamo ibintu ama infection kugira isereri kubura ubwo bubebere nakubwiye muri cyagihe cyo gutera akabariro abadamu icyo kibazo baragifite cyane nizo ngaruka cyane ziri kubagiraho noneho kugira ibibyimba muri nyababyeyi nabyo ibyo bintu bireze nko ku badamu babuze urubyaro Valentin ntago nabikubwiye buriya turabafasha ku mudamu wabuze urubyaro turamufasha rwose yego ubwo ngiye ku ruhande rw'abapapa bw'abagabo abagabo indwara ziri kubataka cyane nabivuze ni biriya bijyanye no kudatera akabariro agakoza akarangiza ako kanya umugore ati se ko ntacyo numva akabibu mbese ni ukubipu ubwo rero abo badamu abo bagabo nabo birabataka cyane muri ino minsi no numibyibuho ikabije nayo baraza nabo turababona ego ni nuko bimeze aha hamwe nibyo birwara rero mu kubyirinda se hari ingamba zihari nka muganga wo bateganyiriza abashobora gukoresha ku buryo bashobora kubyirinda cyangwa mbese mu bateganyiriza iki abarwaye urakoze cyane nagwa nk'urugero urabona wari wavugana n'umuntu ukumva afite umwuka mubi mu kanwa Valentin ukumva birakubangamiye biriya bintu ibaza ugiye nko gusaba akazi ugasanga ufite umwuka mubi mu kanwa wakoze interview byose wabyanditse ariko bakakuziza kufite umpumuro mbi mu kanwa dore igisubizo rero dore igisubizo ganonderwa toothpaste yeah ganonderma iyingi ni korogati yacu iyingi rero yagufasha byose amenya ahunguka kugira impumuro mbi mu kanwa byawe ndi kuza ishinya kuzaho amaraso iyi yose yagufasha rwose iyi nanjye ndayikoresha nawe wanukaga mu kanwa oya nagiraga ikibazo cyo kuva amaraso kugeza ubu se nk'umuntu wayikoresheje wa mugani twihera ubuhamya yari cyagufashije cyane rwose niyo mpamvu nanjye nyerekanye kugira ngo uwayikenera nawe yatugana turagenda tugana ku musozo nigeze mbaza nti ese umurwayi aza kubishakira cyangwa namwe ashobora kubahamagara mukaba mwamusanga mu rugo bitewe wenda n'impamvu runaka wenda ararembye cyane hanyuma kandi n'ababa hanze batari mu Rwanda iyo miti ishobora kubageraho ite urakoze Valentin abari hanze ibageraho cyane cyane turabafite n'ubu tuvugana kandi ndabashimiye ubu bandeba rwose ndabashimiye Imana ijye ibaha umugisha muradukurikirana abari hanze nabo rwose bageraho rwose tubiryohereza ku maposta tubivugana kuri ma WhatsApp iyo badukeneye kuko baba bafite contact zacu rwose ndabashimiye nongeye kubashimira kuko baradukurikirana cyane kandi bishimira imikorere yacu yes mukorana neza dukorana neza tuvuge ahangaha turi ni Kigali hari umurwayi uri mu bweyeye ukeneye iyo miti ese mushobora gutega mukajya kumutabara cyangwa mumusaba ko ari we waza urakoze cyane icyifuzo cy'umukira nicyo twubahiriza ashobora kuza akatugana cyangwa akatubwira ati ntago ndi buhaze mu bingezeho ako kanya ni nko guhumbya bimugeraho rwose mufite amashami hirya no hino se ku buryo umuntu ashobora kubifashisha byoroshye cyangwa bisaba ko uhaguruka i Kigali akaba ariwe ugenderayo dufite amashami mu Ruhengeri dufite n'ishami Gisenyi yego
na hano nyine Kigali hano mu mugi birumvikana. Turabona ku musozo hari umuntu ugukurikiye muri akanya uri kuvuga ati nyamara rwose nkeneye nimero ye kugira ngo nange nzamuhamagare musabe amfashe mu kibazo runaka mfite mu buzima bwanjye. Turagira ngo utange nimero ya telefone. Urakoze. Nimero yanjye ni 0784 93 91 3. Wayisubiramo. Ni 0784 93 91 3. Okay. Aha, ngiyo nimero rero ku muntu ushaka kugera kuri muganga Fani ashobora kunyuraho kugira ngo bimworohere cyane. Fani, turagana ku musozo. Urumva ari ubuhe butumwa cyangwa se ari iki kikuri ku mutima ushobora kubwira baba babandi barwaye, wenda batari bazi ko hari uko ushobora kubafasha baba ndetse ari na babandi barwaye ariko bari barabuze naho baza kwivuriza cyangwa se na babandi batazi ko barwaye nyamara barwaye? Urumva ari icyo ubabwira nka muganga? Ye, urakoze cyane. Abadukurikiye nabasaba kutugana. Nakubwiye ko iyi miti yacu ntabwo uyinywa ari ukurwaye. N'umuzima waza ugafata ibyakurinda kurwara. Yego, nawe ukirwaye menya ko duhari twagufasha rwose. Yego, nicyo nababwira ubu nonaha. Nibatugane tubakirana ubwuzu kandi turabakunda rwose, turabishimira natwe. Ni byiza iyo twahuye n'abantu nk'aba ngaba badufasha gukomeza gusigasira amagara, dore ko burya ari nacyo gishoro cya mbere tuba dufite. Ni nayo mpamvu Afrimax TV iba yabakugereyeho kugira ngo bakubwire ibyiza byinshi bagufitiye kandi mu by'ukuri bagufashe gusunika iminsi. Aha ngaha niho turi gusoreza. Ndabashimiye mwese abakurikiye iki kiganiro. Nizere cyane kandi ko hari icyo mutoyemo. Nizere ko amagara yanyu agiye kuba meza mu usanga abaganga nk'aba ngaba bakabafasha. Witegereza kuremba kugeza ubwo utabyuka kugira ngo ubone kwivuza, ahubwo burya wananyuzamo ukagenda ugasuzuma umubiri wawe wose ukawusuzumisha bakakurebera niba nta kibazo ufite. Abamaze gukora subscribe kuri Afrimax TV ndabashimiye cyane. Abatarayikora namwe kandi aka niko kanya, aho mu ibara ritukura handitse subscribe, ku ruhande hari inzogera kugira ngo byose bizajye bigenda neza. Nitwa Innocent Valentin Muhirwa Muringa. Imana y'i Rwanda ihorana namwe.